umugisha. Wamuhire igiteekateeko ky'okuteekateeka. Wamuhereje igitekerezo. Cyo kugira ngo atekereze izuba ry'abashaija. Kugira ngo ashireho umunsi w'abagabo. Atekereze izuba ry'abakazi. Ashireho umunsi w'abamama. Atekereze izuba ry'eminyeto. Ashireho n'umunsi w'urubyiruko. Mureke tumutere ingaro z'amahoro. Mureke tumukomere amashyi, haleluya. Ko nabagambirije ni kanisa ya God is Love Christian Ministry Church. Iyo niyo kanisa yacu. Ni kanisa iri gukunda abakristo. Ni ikanisa iri gukunda abakristu. N'abageni. N'abashitsi. Kandi na bishop witu nakunda intama ze. Kandi na bishop wacu akunda intama ziwe. Haleluya. Haleluya. Ibyo umaze ubwira uri kurabamo. Ibyo umaze igihe uri kunyuramo. Ibyo Yesu nabibasa. Ibyo byose Yesu arabishoboye. Udakatina. Reka gutinya. Iyo ntibiguhangira ubushuritsi bwawe bw'icakare. Ibyo ngibyo bikuriho ni ubujurizi bwawe bw'ejo. Kugira ngo incakare. Kugira ngo ejo. Kurabe wagume. Mu gihe. Kuraba wabirege. Mu gihe uzaba wabaye neza. Utakayibwa abandi bari kubi. Ntuzibagirwe abandi bazaba ari nabi. Nanga abandi bari kuraba mu busasi ngo ubwo warabiremo. Ntuzibagirwe abantu bazaba bari guca mu mibabaro nk'iyo waciyemo. Ruhanga ni ukwikiza ngo ibyo byona tubirabemo. Imana niyo yikiriza ibyo byose ngo tubicemo. Ruhanga ni ukwikiza ngo ibyo byona biduhukeho. Imana niyo yikiriza ngo ibyo byose ubinyuremo. Habwe shonga kugira ngo Ruhanga witu. Hariho impamvu kugira ngo Imana yacu. Kugira ngo Ruhanga witu ahabwe igitinisa. Kugira ngo Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ruhanga nibaza kumurebera mu bizibu byo uri kurabamo. Imana uraza kuyirebera mu bibazo uri gucamo. Bamurebere mu ndaro z'uri kurabamo. Uraza kumurebera mu ntambara urimo gucamo. Uraza mu kizibu. Nujya mu kibazo. Ukakirugamo. Ukakivamo. Utinde shonga udatongine n'umuntu. Ukakivamo umeze neza udatonganye n'abantu. Aho niho bari kureba Ruhanga wawe. Aho ngaho niho bagiye kurebera Imana yawe. Aho niho bari kuza guhindura ibigambo. Aho ngaho niho bagiye guhindura amagambo. Alo. Halo. Haleluya. Haleluya. Ruhanga witu ni murungi. Imana yacu ni nziza. Kandi nimbamanyisa ngo amazoba turimo. Kandi arabamenyesha ngo iyi minsi turimo. Isi yahika aha muheru. Isi igeze ku muheru. Ni ikimanyisa ngo Yesu Kristo ariyo nagaruka. Ni ikikwereka ngo Yesu Kirisito arimo kugaruka. Dushobore kwecekinga mu mitima yitu. Dutegerezwa kwireba mu mitima yacu. Tukaruga mu mwirima. Tukava mu mwijima. Tukaza mu mushana. Tukajya mu mucyo. Kugira ngo Mukama witu karayije. Kugira ngo Imana yacu niza. Akatakada dushanga mu mwirima. Kugira ngo ntazadusanga mu mwijima. Adusange mu mucyo. Adusange mu mucyo. Kuko umucyo nibwo Ruhanga ari kwenda. Kuko umucyo niwo Imana iri gushaka. Abishime nimweshengereza. Uyu munsi arabinginze. Mureke twicekinge mu magara gitu. Mureke twirebe mu buzima bwacu. Aho tutari gukora je. Aho tutari gukora neza. Dusabe Ruhanga dusasire. Dusabe Imana itubabarire. Aho tutagutambura je. Aho tutari kugenda neza. Duhindure imihanda, duhindure imihanda. Duhindure inzira. Ibigambo turi kugamba. Amagambo turi kuvuga. Byaba bitari birungi. Niba atari byiza. Ushabe umwoyo uri kwera aguha amani go kugamba ibigambo birungi. Usabe Mwuka Wera aguha imbaraga zo kuvuga amagambo Muri aka meza. gasheshe ningugambira ngo. Muri aka gatondo ari kukubwira ngo. Ruhanga nakumanya. Imana irakuzi. Kandi Ruhanga ndakubaza kugusigaho. Kandi Imana ntishobora kugusiga. Nubwo urarabe mu bizibu. Ntabwo wanyura mu Nubwo bibazo. urarabe mu bintu bikugushasha. Nubwo wanyura mu bintu biri Ruhanga kukubaza. ndakubaza kukureka. Imana ntishobora kukureka. Haleluya. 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 Mishongozi akeshongora. Umuririmbyi araririmbye. Ngazatanga amahe menshi. Aza. Azahaya amahe menshi. Azatanga ingabo nyinshi. Zipfe ku bwawe. Zipfe ku bwawe. Iri zuba. Uyu munsi. Hariho abapfa kuko abo bagumaho. Hariho abapfa ariko wowe ukagumaho. Hariho ishonga Ruhanga gusigizeho. Hariho impamvu Imana igusizeho. Hari icyo Ruhanga ari kukwendaho. Hari icyo Imana igushakaho. Utakaza hare na Ruhanga. Ntukagende kure y'Imana. Kugira ngo ubaze kuri icyo Ruhanga ari kubaza kugambanirwe. Kugira ngo urusheho kumva icyo Imana iri kuvugana Icyo nawe. Ruhanga yaguze icyo yakuraganishije. Icyo Imana yagusezeranyije. Nubwo hari abo imyaka 30 20. Nubwo hahera imyaka 100 na. Ni ukugambira ngo Ruhanga tumuntu ngabihe. Imana si umuntu ngo ibeshe. Ibyo yakugambire. Ibyo yakubwiye. Nibiza guhikira mu izina rya Yesu. Reka tere Ruhanga ingabo z'amani. Dusome mu gitabo cy'Abaroma. Abaroma. 13. 13. Umurongo wa 11. Umurongo wa 11. Abaroma ga 13, umurongo wa 11. Uhageze adusomere. 13 wa 11. Nuko kuba maso, nuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze, burenda gucya. Nuko twiyambure imirimo y'umwijima, twambare intwaro z'umucyo, tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tudatongana kandi tutagira ishyari. Ahubwo mwambare Umwami wacu Yesu Kirisito, kandi ntimuhe urwaye imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Imana iturengere. Amen, wandurekerera aho. Haleluya. Amen. Reka turuhanga ngarusamana bw'ikigambo cye. Dukomere Imana amashyi. Mwahurira ikigambo ko cyatugambira. Mwumvishe ijambo ry'Imana icyo ryatubwiye. Ubukama bwa Ruhanga buri hihi. Ubwami bw'Imana buri hafi. Yesu Kristo ariyo nagaruka. Yesu Kirisito arimo kugaruka. Ikigambo cye ritugambira. Ijambo rye riratubwira. Ngo turuge mu kwangana. Tuve mu kwangana. Turuge mu bibi. Tuve mu bibi. Turuge mu gushambana. Tuve mu Turuge mu busambanyi. kwiba. Tuve mu Turuge kwiba. mu kujumana. Tuve mu Nibwo gutukana. Mukama witu. Kuko Imana yacu Nibwo arayije. nubwo izaza. Akagushemererwa. Akakwishimira. Haleluya. Haleluya. N'ibigambo bigumire. Ni n'amagambo akomeye. Reka n'ibigambo biri kutwijusa. Ariko ni amagambo ari kutwibutsa. Ko tudashemerire. Ko tudakwiye. Kugaruza Yesu Kristo aha musharaba. Kugarura Yesu Kirisito ku musaraba. Mutumanya ngenga ibibi byitu nibyo byamutira aha musharaba. Turazi neza yuko ibibi byacu aribyo byamuteye ku musaraba. Nitumanyaga ibibi byitu nibyo byaresire yayo shagama. Nitumenya ngo ibibi byacu nibyo byatumye amaraso ava ku musaraba. Nitumanyaga ibibi byitu nibyo byaresire bamutera iboko. Nitumenya ngo ibibi byacu nibyo byatumye bamukubita inkoni. Nitumanyaga ibibi byitu nibyo byaresire abantu bamujuma. Nitumenya ngo ibibi byacu nibyo byatumye abantu bamutuka. Kuko muri aka gasheje ikigambo cyatugambira. Ariko muri aka gatondo ijambo Ngo turuge muri ibyo bibi byona. Tuve muri ibyo bibi byose. Twetishe. Twihane. Kugira ngo Mukama witu karayije. Kugira ngo Imana yacu niza. Asange turi mu mwanya gwejije. Kugira ngo asange turi mu mwanya w'ejo. Haleluya. Haleluya. Yewe wishimwe. Nshuti yanjye. Wowe wagarukira inyuma. Wowe wasubiye inyuma. Wowe uri kureba ibi ugatinya. Nawe uri kureba ibibazo ugatinya. Ruhanga witayo natugambira. Imana yacu iri kutubwira. Ngo turuge mu ibyo byona dutire amisho. Tuve muri ibyo byose duhanzeho amaso. Amisho tugateke ari Ruhanga. Amaso yacu tuyashyire ku Mana. Kuko urahite mu kizibu Ruhanga witu niwe urakuyambe. Nugera mu kibazo Imana yacu niyo iraza kugufasha. Kuraba urwire Ruhanga niwe uragukize. Nuba mu burwayi Imana yacu niyo iraza kugukiza. Kuraba uryo mworo Ruhanga niwe ukukwira mu bworo. Niba uri umukene Imana niyo iraza kugukura mu bukene. Kuko ko turatekera ibintu amisho. Ariko Ibintu nitubishyiraho amaso. nitubishyiraho amaso. Ruhanga witu naza kwiza tutari kumanya. Imana yacu iraza kuza tutari kubimenya. Ikigambo cyatugambira ngo dusisimuke. Imana yavuze ngo duhaguruke. Dukanguke. Dukanguke. Haleluya. Amen. Nimanyisa dukanguke mu moyo. Dukanguke mu mwuka. Tubikumanyisa ngo kuryama ngo ukaryama ngo ukimuka apana. Ntabwo bivuga ngo uraza kuryama ngo uze kubyuka apana. Ube misho uri icyo Ruhanga ari kugamba. Ube maso ku byo Imana iri kuvuga. Ube misho usome ikigambo cya Ruhanga. Ube maso usome ijambo ry'Imana. Ube misho ukora ibyo Ruhanga ari kukwendaho. Ube maso ukora ibyo Imana iri kugushakaho. Abishime tukwenda kugaruza Yesu ha musaraba. Inshuti zacu zanje turi kugarura Yesu ku musaraba. musaraba. Nitwenda Yesu karaze kwija, Yesu naza, Yesu naza, tuzishimane nawe. Tuzishimane nawe. Haleluya. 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 Tumuzinire, tumubyinire, tumwishongorere, tumuririmbire, kugira ngo tubaze kumweresa, kugira ngo tubashe kumwibagiza kumwebagiza ibyaha byitu byamutira ha musharaba. Ibyaha byacu byamushize ku musaraba. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo Ijambo ry'Imana nitugera mu ijuru, Amina. ko turahiko mu ijuru, Nitugera mu ijuru, Ruhanga witu naza kutwishongorera. Imana yacu izaturirimbira. Ngo nibiri kuza kwishongora baze tikumanya. N'ibizaririmba baze ntabwo Ngo ari niba ari tenoro tikumanya. Ntabwo ari tonora, ntabwo tubizi. Uwishime ningwendeza ngo uruge mu bibi, Inshuti yanjye ashaka ngo uve mu bibi, ujye mu ijuru, ujye mu ijuru, kugira ngo nabo iyo Ruhanga rishongorere. Kugira ngo uzajye aho Imana izaririmbira. N'ubu burimo. Nawe uzaba urimo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nitumanya ngo ifeza n'izahabu Nitumenye ngo ifeza n'izahabu biri mu ngaro za Ruhanga. biri mu biganza by'Imana. Haleluya. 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 Waba nuyenda ubugiga, Niba ushaka ubukire, saba Ruhanga naza kuguhereza. senga, Imana iraza kuguha. Haleluya. Haleluya. Waba nuyenda umwana, Niba ushaka umwana, Ruhanga nagaba ruzaro, mushabe. Imana igaba abana, genda usenge. Waba nuyenda umucara, Niba ushaka umugore, ushabe Ruhanga, Ruhanga naza kumuguhereza. genda usenge, Imana iraza kuguha. Icyo urashabe Ruhanga cyona, Icyo uraza gusaba Imana cyose, uri kumushaba mu mazima no mu moyo, uraza kumusaba mu kuri no mu mwuka, Ruhanga naza kukugarukamo. Imana iraza kugusubiza. Haleluya. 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 Reka dusome mu gitabo cya Yesaya, Yesaya 60:15. 60:15. Mubure ko Ruhanga ari kugamba n'ingwi. 60:15, urageza ku murongo wa 22. Yesaya 60, 15. 15 kugeza 20. Nubwo Nubwo waretswe ukangwa, ntihabe hari ukikunyuramo, nzakurutisha ahandi nguhe ubwiza buhoraho n'ibyishimo by'ibihe byinshi, kandi uzonka n'amashereka y'amahanga, uzonka amabere y'abami. Nuko uzamenya yuko jyewe Uwiteka ndi Umukiza wawe n'Umucunguzi wawe, Umunyambaraga wa Yakobo. 17. Mu cyimbo cy'imiringa nzazana izahabu, no mu cyimbo cy'icyuma nzazana ifeza, mu cyimbo cy'igiti nzazana imiringa, no mu cyimbo cy'amabuye nzazana ibyuma. Amahoro niyo azagutwarira, kandi gukiranuka niko kuzagukoreshereza ikoro. 18. Urugomo ntiruzongera kumvikana mu gihugu cyawe, ntihazaba gusenya no kurimbura aho ingabano zawe zigera hose, ahubwo inkike zawe uzazita agakiza, n'amarembo yawe uzayita ishimwe. 19. Ku manywa izuba niryo rizakubera umucyo, kandi ukwezi siko kuzakubera umwezi, ahubwo Uwiteka niwe uzakubera umucyo uhoraho, kandi Imana yawe niyo izakubera icyubahiro. Izuba ryawe ntirizarenga ukundi, kandi ukwezi kwawe ntikuzijima, kuko Uwiteka ari we uzakubera umucyo uhoraho, n'iminsi yawe yo kuboroga izaba ishize. Amen. Reka tere Ruhanga ingaro z'amani murongo w'ikigambo cya Imana Ruhanga. amashyi kubw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Haleluya. Abishimwe niyo nimbagambira ngo Zanjye ndimo kubabwira ngo tariho ubunabbi buri gusenga ikigambo cya Ruhanga. Ntihariho ubuhanuzi buri gusumba ijambo ry'Imana. Waba nuyenda ubunabbi, soma ikigambo cya Ruhanga. Niba ushaka ubuhanuzi, soma ijambo ry'Imana. Niyo hariho ubunabbi bw'umwimerere bwenyine, Niba hariho ubunabi butavangiye, butine bishuba byona, bitarimo ikintu cyose, wabura ko Ruhanga yatugambira mu kigambo cyeyi. Wumvishe uko Imana yatubwiye mu ijambo rye. Nubwo abantu bakurekire, Nubwo abantu bakuretse, bakakurugaho, bakakuvaho, bakakurabya amamisho, bakakunyuzamo. Konka Ruhanga ono takubaasa kubikora. Ariko Imana ntishobora kubikora. Ruhanga akwinireho purani nungi. Imana igufitiye purani nziza. Ruhanga yo nagutebekanisa ibintu birungi mu Imana iri misho. kugutegurira ibintu byiza Nubwo imbere. uri kunyura mu busasi, Nubwo uri kunyura mu mibabaro, ukanyura mu ntaro, ukanyura mu ntambara, ukanyura mu biri kukugeza, ukanyura mu biri kukugerageza, niyo nikugambira ngo Ruhanga witu, ari kukubwira ngo Imana yacu, Ruhanga yiza kugusangura imiziga. Imana iraza kugukuraho amarira. Aho bakunagire, Aho bakunaze, Ruhanga yo naze kukwiraho. Imana iraza kugukuraho. Ibigambo bakugambire Amagambo bakuvuze, mabi, Ruhanga yo naza kugakwihaho. Imana iraza Iyo kuyagukuraho. bagambe ngo nuza gufutine sente, Bakavuga ngo uraza gupfa utaranga Nuza gupfa udashwirwe. Uraza gupfa, nuza gupfa udashwirwe, uraza gupfa utarongowe, nuza gupfa utombekire, uraza gupfa utubatse inzu, ubagambire ngo nimubiha. Ubabwire ngo murabesha. Hari icyo Ruhanga yakugamba hera izoba. Hari icyo Imana ikuvuzeho uno Ngo munsi. Ruhanga yiza kugusangura imiziga. Imana igiye kuguhanagura amarira. Ibyo byona uri kurabamo bikakurusha, Ibyo uri kunyuramo bikakurusha, ukabireba nk'enshozi mu misho gawe, ukareba nk'imisozi imbere yawe, iri zoba Ruhanga yiza kubyihaho. Uno munsi Imana ije kubikuraho. Haleluya! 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 Gambira mutayi wawe ati, Bwira mugenzi wawe ati, umuriro Abafilisitiya bagucaniye, umuriro Abafilisitiya bagucaniye, bagiye guhinduka nibo bagiye kuguzamo. Bigiye guhinduka nibo bagiye kuwujyamo. Haleluya, haleluya! Haleluya! Utaritinya umurogo, Ntuzatinye umurozi, kuko ishobora kugukiza gushaba. Kuko ntabwo agusumba gusenga. Ikigambo cya Ruhanga ntigitugira ngo Ijambo ry'Imana riratubwira, umuntu utakugukiza gushaba, umuntu atari kukurusha gusenga, atakagukangakanga. Ntazagutera ubwoba. Ahubwo harimo umuntu uri muri we, Kuko harimo umuntu uri muri wowe, utari kurebeka, utari kure, batari kureba, kandi uwo muntu ayina amani, kandi uwo muntu afite imbaraga, ari gusinga uwo bari kureba. Kandi ziruta uwo bari kureba. Haleluya! Amen. Nta undijo, Ntihari uwundi, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Uri kukurwanirira wayika ahagumire. Niwe uri kukurwanira ugeze ahakomeye. Ni uri kukwambutsa udashemerewe kwambuka. Niwe uri kukwambutsa aho udashoboye kwambuka. Haleluya! Haleluya. Ni uri kukurinda agasheshe no mu maso. Niwe uri kukurinda ijoro n'amanywa. Ni uri kukuriza. Niwe uri Ni uri kukugaburira. kukujeka. Niwe uri kukwambika. Wishime nimugambira kudakamurugaho umushinjo gwe. Ntuzamuveho. Haleluya. Umushinjo gwe natamba. Uwo mugabo ntuzamuveho. Uwo mushinja nayamba. Uwo mugabo arafasha. Waba nuyijuka aho watandikire, Niba wibuka aho watangiriye, nawe wayika hati, naho ugeze ubu ngubu, ushemereye kugamba ngo uwo mushinja nabaza. Ushobora kuvuga ngo uwo mugabo arashoboye. Haleluya! Haleluya! Umushinja ubwo nabaza. Uwo mugabo arakomeye. Haleluya! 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 Wowe wamwesiga, Numwizera, haleluya, Haleluya. ugakora ibyo ari kwenda, ugakora ibyo ari gushaka, ukamukuratira, ukamukurikira, ntukubaza kuremwa. Ntabwo ushobora kunanirwa. Mu rugendo urimo, Mu rugendo urimo, hariho urugendo rw'ibigambo, ari urugendo rw'amagambo, hariho urugendo rw'intaro, urugendo rw'intambara, hariho urugendo rw'ibizibu. Hariho urugendo rw'ibibazo. Ibyo byona nibikugambira ngo, Ibyo byose ari kukubwira ngo, dutwarire Yesu Kristo. Bitwarire Yesu Kristo. Niwe uratambure nawe mu rugendo rwe, Niwe uraza gutambura. Akabigusimbuza mu izina rya Akaza Yesu. kubikuneshereza mu izina rya Yesu. Haleluya! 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 Ikigambo cyawe kitubwira ngo, Ijambo ry'Imana riratubwira ngo, yemwe abaruhire n'abaremerirwe, yamwe abarusha n'abaremerewe, mwikorere imigugu yanyu, mwizane imigugu yanyu, Yesu abaruhure. Yesu abaruhure. Eri zuba Yesu yanayenda kubaruhura. Uno munsi Imana ishaka kubaruhura. Umaze ibwiro byo mu bizibu, Yesu nayenda kukuruhura. Umaze igihe mu bibazo, Yesu araje Umaze kukuruhura. ubwire mu busashi, Umaze igihe mu mubabaro, iri zuba Yesu naza kugukiza. Uno munsi Yesu araje kugukiza. Iri zuba Yesu nayenda kugusesa. Uyu munsi Imana ishaka kuguseka. Hari icyo wagambire na Ruhanga, Hari icyo wavuganye muri n'Imana, babiri, muri babiri. Nikugambira ngo iri zuba, Uno munsi, Yesu Yesu karayiko. Kukubakira mu izina rya Yesu. Araza kukubakira mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Icyawe uyikirize Ruhanga. Icyawe izera Imana gusa. Icyari kiremerera izuba, Icyari kikuremereye uno munsi, Ruhanga araza kukiyaho mu izina rya Imana Yesu. iraje kukikuraho mu izina rya Cyari Yesu. kikuremwa Ruhanga, Nta kiri kunanira Imana mu bwire bwayo. mu gihe cyayo. Ruhanga yagamba, Imana iyo ivuze, buri kimwe cyona n'igikorwa. ikintu cyose kirakorwa. Yaragira, Ategetse, buri kimwe cyona buri kimwe cyose nikigamba nk'uko yagamba. kigenda nk'uko yavuze. Wishimwe n'iki kigutera ubwoba? Ni iki kiguteye ubwoba? Ruhanga karyo mu rubaju rwawe. Imana kiri mu ruhande rwawe. Umuzigo Sitani nakubaza. Umwanzi ntabwo agushoboye. Ureke kugira ubwoba nibyo kurebesha n'amisho. Reka kugira ubwoba. Biriyo ntibikugumya. Birimo kugukomeza. Biriyo ntibikugambiramo umanye imihanda uri kurabamo. Birimo kugira ngo umenye inzira urimo gucamo. Biriyo ntibigushomesa ubwire buri kurabamo. Burimo kukwigisha umwanya urimo gucamo. Tukaba umuntu w'amani utarabire mu bintu bigumire. Ntabwo uzaba umuntu w'icyubahiro udaciye mu bintu bikomeye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wareba uri guhika mu bintu bigumire, Nubona ugeze mu bintu bikomeye, umanye ngo indagano yawe na Ruhanga, umenye isezerano ryawe n'Imana, indagano yawe iri hiyi. Amasezerano yawe ari hafi. Niyo nshonga uri kuraba mu bintu bigumire. Niyo mpamvu uri guca mu bintu bikomeye. Niyo nshonga uri kurara kwe. Niyo mpamvu uri kurara uko. Niyo nshonga abantu bakugukwata nk'uko uri kwenda. Niyo mpamvu abantu bari kugufata uko bari gushaka. N'indagano yawe na Ruhanga Ni isezerano ryawe n'Imana iri hiyi. riri hafi. Haleluya. Haleluya. Iyo umukazi ayinenda, Iyo umudamu afite inda, atura aho ari jye, abaho ameze neza. Kuko ubwire bwahika inda yaza kuzarwa, Ariko igihe iyo cyageze, hageze yuko inda ivuka, nabura ubusinge. abura amahoro. Ibise ntibimukwata. Ibise biramufata. Nitwa indagano yitu na Ruhanga yaza guhikirira, Ni amasezerano yacu n'Imana iyo agiye kugeraho, nituraba mu bizibu biri kudushasha, tunyura mu bibazo birimo kutubabaza, turaba mu bigezo biri kutugeza, tunyura mu bigeragezo birimo, habweshonga kubera ko indagano iyo wakorire na Ruhanga kubera isezerano wakoranye n'Imana iri higuhikirira. iri hafi kugera. Haleluya. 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 Ibizibu uri kurabamo, Ibibazo urimo gucamo, nimugambira ngo ubyitwaremo jye, byitwaremo neza. Nyuma y'ibizibu ebyo, Nyuma y'ibyo bibazo, haleluya, haleluya, hari icyo Ruhanga ari kwenda gukora. hari icyo Imana igiye gukora. Haleluya. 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 Nk'uko umukazi akuba yinenda, Nk'uko umugore iyo afite inda, ntagumisiriza mu busaza ari kurabamo. arihangana mu mibabaro arimo gucamo. Yaheze kuraba mu busaso bwe, Amaze guca muri uwo mubabaro, Ruhanga amuha umwana. Imana imuhereza umwana. Kandi yaze kumuhereza umwana, Kandi amaze kumuha umwana, ubusasi bwona ubu mubabaro wose, bwona nibuhwa. ubu mubabaro wose urarangira. Haleluya. Haleluya. Nitwe Ruhanga, Natwe Imana, ayo naza kutugarukamo, Imana igiye kudusubiza ibyo tumaze ubwira biri kudushasha, ibyo tumaze iminsi biri kutubabaza. Twaza kumarina kudushemererwe mu izina rya Tugiye Yesu. kurangiza ibibazo tunezerwa mu izina rya Ruhanga Yesu. yagamba nitwe, Imana ivuganye natwe, yagira ngo nubwo bakurekire bakakwanga, nubwo bakuretse bakakwanga, konka Ruhanga atarakwangire. ariko Imana ntabwo yakwanze. Yagaruka yagira ngo yawaza konka n'amabere g'abagabe. Kandi aravuze ngo ugiye kuzonka amashereka y'abami. Haleluya. Amen. Nitumanye umugabe mukuru ni Ruhanga. Tuzi yuko umwami mukuru ari Imana. Ruhanga ni gukira ba Ruhanga bona. Imana niyo iri gusumba abami bose. Twaza konga amashereka ga Ruhanga witu. Tugiye konka amashereka y'Imana yacu. Irizoba Ruhanga tugabiza akabereke. Imana itugaruye ku ibere rye. Haleluya. Haleluya. Twapenda ngo tugire inzara diruho. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Yagaruka yatugambira Aragaruka aratubwira ngo umwirima tukubuza kugaruka iwawe. Umwijima ntabwo uzosubira kugaruka iwawe. Umucyo nikugiye kugera iwawe mu izina rya Umucyo Yesu. niwo ugiye kugera Reka iwawe. dutere Ruhanga ingabo z'amahanga. Haleluya. Haleluya. Ruhanga ni umwesigwa. Imana niyo kwizerwa. Haleluya. Haleluya. Iwe cyawe Ruhanga cyakukwendaho. Wowe icyawe Imana ikiri kugushakaho. Ukore ikirungi. Ukore ibyiza. Haleluya. Amen. Ebibi ubireke. Ibibi ubireke. Haleluya. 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 Icyo twamanyire Yesu Kristo. Twebwe twamenye Yesu Kristo. Hari indani ziriho n'abatakamanyire Yesu Kristo. Hari itandukaniro n'iry'abataramenya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ruhanga natubuganisa nabo. Imana niduhuza nabo. Kugira ngo arebe. Kugira ngo arebe. Nibe ibyo Ruhanga yaguhire kumanya. Niba ibyo Imana yaguhaye kumenya. Nibe bitagushana ibyabariye. Niba biri gusa n'ibyabariye. Nikimanyisa ki? Bivuze iki? Kuratambure n'umuntu utajunirwe. Nugendana n'umuntu adakwiye. Ari kugamba ibigambo bidashemeriye. Ari kuvuga ibigambo bitanejeje. Muri we harimo amani. Muri we harimo imbaraga. Byo guhindura ibigambo bye. Byo guhindura ibigambo bye. Bikaba ibigambo birungi byari ibigambo bibi. Bikaba ibigambo byiza aho kugira ngo avuge ibigambo bibi. Nuza kubuza ngo nuza kubikora bata. Uraza kwibaza ngo uraza kubikora gute? Haleluya. Amen. Muri we harimo ikigambo cya Ruhanga. Muri wowe harimo ijambo ry'Imana. Muri we harimo umwoyo uri kwera. Muri wowe harimo Mwuka Wera. Iwe tuguza kubasa. Wowe ntabwo uraza gushobora. Umwoyo uri kwera. Umwuka Wera. Niwe urabase mu magara gawe. Niwe uraza gukora gushobora mu buzima bwawe. Ugambire mutayi wawe. Bwira mugenzi Ati wawe. uri kugamba ibigambo ibyo. Uri kugamba aya magambo. Ibi bigambo ibi. Aya magambo. Turi kubaza kugutwara mu bukama bwo mu ijuru. Amagambo ayo ntazakujyana mu ijuru. Haleluya. Haleluya. Amen. Ntaza guhurira muri we. Naza kumva muri we. Hariho impinduka mu magara ge. Harimo impinduka mu buzima. Ahabwa ikigambo cyo wamugambira. Ahubwo ikigambo wamubwiye. Haleluya. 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 Ikigambo cya Ruhanga kitugambira ngo. Ijambo ry'Imana riratubwira. Umuntu yaba atari yo mu moyo takagucenga. Umuntu atari mu mwuka ntabwo ashobora kugusobanukirwa. Kuko we numumanya. Ariko wowe uba umuzi. Habwe nshonga. Kubera ko umuriro uri kwera uri mu magara gawe. Umwuka Wera uri mu buzima bwawe. Nabaza buri kimwe cyona. Ashoboye buri kimwe cyose. Nareba buri hamwe hona. Areba buri hamwe hose. Umuriro uri kwera atari ukubaza kumushereka. Umwuka Wera ntabwo ushobora kuwuhisha. Haleluya. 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 Umuriro uri kwera ntarondora. Umwuka Wera ararondora. Kuko ntibakagurondora. Ariko ntabwo bashobora kuwurondora. Umuriro uri kwera. Umwuka Wera. Waba dutamba n'umuriro uri kwera. Niba uri kugendana n'Umwuka Wera. Ntukubaza kuremwa. Ntabwo ushobora gutsindwa. Waba dutamba n'umuriro uri kwera. Niba uri kugendana n'Umwuka Wera. Hari ibiri guhinduka mu magara gawe. Hariho ibiri ibihinduka mu buzima bwawe. Umuntu ugendana n'umuriro uri kwera. Niba uri kugendana n'Umwuka Hari ibiri Wera. guhinduka mu famire yawe. Hari ibintu bihinduka muri family yawe. Waba dutamba n'umuriro uri kwera. Ugendana n'Umwuka Wera. Hari ibiri guhinduka mu bana bawe. Hariho ibintu bihinduka mu bana bawe. Haleluya. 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 Nikugambire n'izuba. Ndakubwira uno munsi. Ruhanga ndakuza kutureka. Imana ntabwo iraza kuturekaho. Akiduhekera ha mugongo gwayo. Aracyaduhetse ku mugongo. Haleluya. Haleluya. Yesu ndakubaza kuguteka hasi. Yesu ntabwo ashobora kugushira hasi. Kurahika mu bizibu naza kuguheka. Nugera mu bibazo araza kuguheka. Kurahike mu ndaro Yesu niwe uraguheke. Nugera mu ntambara niwe uri buguheke. Kurahika abazigu bari kukuronda Yesu niwe uragushereka akaguheka. Nugera mu barozi bari kukuroga Yesu niwe ari buze kuguhisha. Yesu yabaguhekera ha mugongo gwe. Yesu niba aguhetse ku mugongo we. Hari umuntu uri kukuronda akagufune. Nta muntu ari kugushakisha ngo akubone aguhiga. Haleluya. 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 Mwendera izuba. Uno munsi utware kwikiriza kwawe. Utware kwizera kwawe. Ugabe uvuge ngo niba ibyagitagushoboka. Niba itari gushoboka. Nikiriza izuba rikiza kubasika mu izina rya Yesu. Nizeye uno munsi biraza gushoboka mu izina rya Yesu. Niba ari umugwiri umaranywe na bw'imyaka 10. Niba ari umurwayi umaranye na bw'imyaka 10. Niba ari umurwayi umaranye imyaka 10. Wikirize ngo uyu munsi nuza gutaha bwakize. Wikirize uno munsi ngo uraza gutaha bwakize. Niba ari ikibazo umazemo imyaka 20. Niba ari ikibazo umazemo imyaka 20. Ugende izuba. Wikiriragiza byahwa. Utahe uno munsi uzi yuko byarangiye. Ugambira mutayi wawe nge Eriko niza guhirima. Yeriko, bwira mugenzi wawe ngo Yeriko iraza. Iri zuba Eriko niza guhirima. Yeriko iraza guhirima. Eriko w'ibizimu nuza kugenda. Yeriko y'ibibazo iraza kugenda. Eriko yo gutonganya abantu nuza kugenda. Yeriko yo gutonganya abantu iraza kugenda. Eriko utakwikiriza ngo umuntu akunde mutayi we nuza kugenda. Yeriko iri gutuma abantu bangana iraza kugenda. Haleluya. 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 Umwoyo uri kwera ariyo mu manyuko. Umwuka Wera ari muri uno. Ni bangahe bari kubyikiriza? Ni bande bari kubyizera? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Reka amagambo ikikwereka ngo umwoyo uri kwera ariyo mu mwanyuko. Reka mbabwire ikiriho yuko Umwuka Wera ari hano. Ubwire bari kwenda kuyaha ikaneseji. Igihe bari bashaka gukuraho ikaniseyi. Tukitorora imirundi 7. Tukazenguruka inshuro 7. Twahirika Eriko. Turahirika Eriko. Abari kubyijuka turandi dushaba mu gasheshe. Abari kubyibuka mwari muri gusenga ari. Haleluya. Ruhanga nawe yashuma Imana nayo iramanuka. Yahirika Eriko. Arahirika Eriko. Yabazigo baba kuturwanisa. Y'abanzi bari bari kuturwanisha. Yabihaho. Abakuraho. Ikanisa yagumaho. Ikanisa igumaho. Nibwo ishinga ikiryaha. Niyo mpamvu ikiriho. Tukubaza kurwanisha umurimo gwa Ruhanga. Ntabwo uri gushobora kurwanya umurimo w'Imana. Utaragutandikire ngo kibasike. Utarawutangiye. Ruhanga batandikireho umurimo. Imana yatangiye umurimo. Uramugumize mu izina rya Yesu. Uzawubesheho mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Ako ni akamanyiso katwerekera mu mwoyo uri kwera byo mu manyo. Icyo ni ikimenyetso cyerekana ngo Umwuka Wera ari muri iki kibanza. Icya kabiri. Icya kabiri. Umwoyo uri kwera akagira ngo umugwire we nurayika naza gukira. Umwuka Wera aramubwira ngo umuntu wese uzashika hano arwaye araza gukira. Tutubirebire Ruhanga ari kubikora. Amina. Haleluya. Amen. Ubwo baturetira akana gake kana kakiri gato kakaba kafire. Ubwo bazanye umwana ukiri mutoya yageze kuri étape yo gupfa. Akaba yafira atagihweza no guhweza. Akaba yari yapfuye atagishobora no kureba. Bishop ubwo yamukwasireho. Bishop ubwo yamufasheho. Umwana yakira. Umwana arakira. Haleluya. Ubu ni ubumanyitso. Ibyo ni ibimenyetso. Bo Ruhanga yaduhiremo kukwereka ngo umuriro uri kwera ariyo mu mwanya. Ibyo ni ibimenyetso Imana yaduhaye yuko aha ngaha hariho Mwuka Wera. Nubwo muraje mu kanisa muri babiri bashatu. Naho mwaze mu kanisa muri babiri cyangwa batatu. Mutakatinya. Mureke gutinya. Mwemerere. Muhagarare. Hari undi jo mwino y'inamani. Hari undi utari kurwanisibwa. Atari Hariho umuriro uri kwera. Hariho Mwuka Wera. Reka tutere umuriro kwera ingano z'amani mu izina rya Yesu. Mwuka Wera mu izina rya Haleluya. Yesu. Haleluya. Haleluya. Wa Yesu na Ruhanga.